amateka y'umubano wayatubwira ese inyuma imyaka y'inyuma za mirumva ko wigiye Nyakasura wigira Mbararaha wigira Ntare muri imbi hari abantu bagenda bavuga ngo abanyarwanda bamwe icyo gihe mwari mufashwe mute igitekerezo cyo gushinga umubano uhuza abanyayuganda n'abanyarwanda cyaje giti none muri icyo gihe twiga muri ayo mashuri nta kintu cy'amahanga cyari kirimo kubera yuko turi Mbarara high school cyangwa se na Cyamate twari hasi y'ubugabe bwa Nkore ubwami bwari bugihari ubwami bwa Nkore nibwo bwaduheraga basari nibwo bwabuhaye sikara noneho tugeze na Ntare district icyo gihe hari Mbarara ngira ngo ntabwo hari Mbarara yari Mbarara noneho tubona ibyo bakwita scholarship n'amakerere twari ku programu ya leta ndetse dufite n'ibyo bajyaga bita boom mbabarire kukubaza hariho muri iki gihe abantu bavuga ngo abana b'abanyayuganda b'abanyarwanda muri za district ngo iyo batsinze neza mbega baqualifying harimo ibyo bita quota system biriya byo nka district bagiye bayiha abana yohereza batsinze neza harimo abanyarwanda bavuga bati bamwe hari ubwayo mazina yabo bayakuramo mwebwe kunumva icyo gihe byari byiza byari bimeze sasa ibyo ngibyo byo gukuramo abanyarwanda ntabwo gusonsora bamwe bakanga abanyarwanda ntabwo byatubayeho ntabwo byabagaho so ubu ngubu aho bibereyeho niba biriho ni bibi niba birekeye abagerageza kubikora twumvayo complain zimwe ariko sinzi nimba aribyo kubera yuko niba uri umunyarwanda wa Uganda ugomba gufatwa nk'uko bafata abandi bose nk'umunyarwanda wese niba atsindiye kujya mu university kandi agatsinda neza nabone scholarship ya leta nabone imfashanyo ya leta niyumvika niba arangije no kwiga niba hariho akazi nafatanye n'abandi babona akazi kubera icyo bita individual merit nicyo icyatumye se mushinga umubano icyo gitekerezo mwakibonye mute sasa rero dushinga umubano byavuye ku ibintu byari bimaze kuvuka abantu mbese barora ngo abanyarwanda ntabwo bakwiriye kubona nabire byo tunakubwiraga ibyo twabonye ntabwo bakwiriye kubona za scholarship basare n'ibindi basare n'akazi niba batsinze ntibajye mu competition nk'abandi urumva niba hariho akazi akanaka niba bemerewe nabo bakompitinge n'iki n'abandi bose niba abigenga avuga nk'uko amategeko abishaka ariko si ukuvuga ngo uyu muntu bamwimye scholarship bamwimye umwanya mu university bamwimye umwanya mu ishuri bamwimye imyanya muri leta bakurikije ubwoko bwe no mu gisirikare no mu gisirikare kibe polisi kibe prisons kibe army niba umwana ashaka kujya mu gisirikare kandi akaba agitsindiye nk'abandi bose ntibamwemerere kuko ari umunyayuganda ni umunyayuganda yinanirwe bitewe n'ubushobozi bundi ariko atari uko ari umunyayuganda w'umunyarwanda hanyuma se uyu mubano watangiye ryari sasa muri 1995 twaricaye abantu bake turavuga tutari kose abanyarwanda ko bagenda babona ibibazo byinshi twagira dute kugira ngo dushinge umuryango wacu w'abanyarwanda ba Uganda
tubayobore. Noneho nitubayobora bamenye akamaro kabo, bamenye icyicaro cyabo muri Uganda, bamenye icyiza n'ikibi, nabo bajye mu za porogaramu za leta, ndetse nibirangira barore ngo na leta ibagiriye agaciro. hanyuma se bujya mushinze murabona intego zanyu mwarazigezeho? Ntabwo twazigezeho, kubera yuko twatangiye neza, kuko muri 1996 twari twabonye certificate yo kugira ngo dushinge umuryango wacu, ndetse duhamagara na ba minisita barayikingura, ba minisita ba Uganda. Dutangira neza, abantu barahaguruka, bakunda igitekerezo twagize. Noneho tugitangira haza abapinga. Naguha nk'icyo kureberaho, hariho umugabo yari ambasada w'u Rwanda bamwitaga Murashi Sagahutu, aragenda ajya mu banyarwanda bamwe, bati noneho bataba abanyarwanda batangiye ishyaka ryabo, batureka tubashyireho competition. Batangira icyo bise Uganda Rwanda Friendship Association, gitandukanye na kiriya cyanyu, gitandukanye n'umubano wacu. Noneho batangiye basanga batadushobora, noneho mbese idea ya Murashi Sagahutu irapfa. Muri 2003 duhamagaza general meeting, tuyihamagaje embassy. ariko ubwo mwebwe umubano wanyu warakomeje, ahubwo mwanga gufatanya na kiriya kindi cy'igihugu cyo baturanye. Noneho muri 2003 tugize general meeting, basanga bamobilizinze abantu babo, kuko nanjye nahagaze. Nta mundi nahagaranye nawe bitaga John Rucogoza, niwe batoye. Ubwo mwari mbega mugiye mu matora? Muri abakandida babiri. Ariko kandi batora Rucogoza, ariko bamutoye Imana twagize yari adahari muri iyo nama. Bamunominatinze adahari, bamutoye adahari. Noneho natwe turahaguruka tuti umuntu mwatoye ntabwo constitution yacu ibyemera, agomba kuba yari ahari. Ntabwo yari ahari rero. Tubijyamo bazana abantu kugira ngo twemere uko byagenze, turanga. Twanze bati noneho niba ari ibyo, reka dushyireho ka komite k'agateganyo kabe gakuriye umubano, hanyuma tuzahamagarira inama dutore kandi tuzaba uhari. Nibwo bashyizeho Kananura nk'agateganyo, nka chairman w'agateganyo. Ariko Kananura aje yamaze imyaka 8. Imyaka 8 yari amaze hapfuye ibintu byinshi by'umubano. Uko umubano wari ugamije siko wakomeje. hanyuma mwongera mutegura ni matora. Noneho dutegura ni matora mu kwa 7 2010. Ndongera ndahagarara, ariko ndiyamamaza na Kanura yiyamamaza. Ariko kandi twari abantu benshi, kuko twageraga mu 6,000. Mwari mwakoranye, mwahuye muri benshi, turi benshi. None turavuga tuti aho kugira ngo dutoreshe amajwi abantu batera ubururu, tujye mu mugongo, katujye mu mugongo. Turagenda, Kananura ahagarara aha ngaha, nanjye mpagarara aha. Bagiye kurora basanga umurongo uri inyuma yanjye batawushobora.
ariko hariho ibivugwa ngo harimo abandi bantu baje ngo batari abanyayuganda b'abanyarwanda. None se nta umunyarwanda wese wese umunyarwanda. Nk'ubu se Steven nkubwiye abanyarwanda barahagana muri Uganda. Bari mu gihugu cyose. Bari mu gihugu cyose. Bavuye za Kisoro, bavuye Mbarara, bavuye Ntungamo, bavuye Bushenyi, bavuye Bugande, bavuye Butsoga, mu bice byose mbega bya Uganda byose. Ya Uganda. Nibo ngabo bangiye mu mugongo. Hanyuma bari batsinzwe batibazanye interahamwe. Nibyo se byabayemo. Ariko uramutsinda mbega. Ndamutsinda kuko baratinye bava uwatoreshaga ariko yarinde. Uwatoresheje Rucogoza. Uriya Rucogoza wa wundi wo twari twanze muri 2003. Okay. Niwe wari ukuriye akanama k'amatora. Niwe ukuriye akanama katoreshaga. Okay. None uravuga ati dori aba barasugiye. Ariko abasigaye reka dukomeze dutora komite. Harimo abanze mbega babonye batsindwa bavamo. Harimo abajyanye na Kananura banganaga bateze. N'abari bagiye mu mugongo w'imbere baragarutse bagira bate barasigara baratora. So nk'ubu ngubu byo Kananura avuga ngo amatora yarasheshwe nta cya ngo amatora yarasheshwe arabeshya. Waramutsinze mbega ubwo n'ibyisanga. Namutsinze Bugazi. Urumva iyo bavuga ngo ni Bugazi. Hanyuma se icyakurikiye haho umaze gutorwa ese watowe wenyine nangwa hari n'abandi mwatoranywe? Natowe agakiko kose. Kuko batoye Intambara nka vice chairman batora Dr. Kanyisige, nka secretary batora Muteteri Mugenyi, nka treasurer batora Faith Bakuru, nka Faith Bakuru yari yagiye batora Grace Kabayo nk'abagore. So komite iratowe ubu rero reka tungo kuvuga no gutaruka. Harimo rero abantu bagenda bavuga batari kusi umubano urazwi uyobowe na Dr. Ephraim Kam. Muzeyi Dr. Chairman w'Umubano turakwishimiye turakwakiriye. Mazina yanjye nitwa Steven Gatsinzi, ndi pastor kandi nkaba na speaker w'Umubano. Uyu munsi turishimye turi mu office z'Umubano hano zakinguweho inyuma aho ngaho nkuko mwese mwumvise. Turashimira Imana ko icyo Imana yakitubashishije. Dufite ibikorwa byinshi tugerageza gukora byo kugerageza gukangura abanyamubano bose. Ubwo tuba tuvuga abanyayuganda b'abanyarwanda. Ubu rero aha muri aka kanya dufite Dr. Ephraim Kamuhangire, umwe muri ba founder member b'Umubano. Imana yaramuduhaye turacyamufite, turagira ngo tumubaze. Dr. turakwakiriye muri program. Murakoze Steven. Bantu mwese mutwumva nyine bababwiye bababwiye uko nitwa Ephraim Kamuhangire. Mva district ya Ntungamo, ariko kandi nkaba mva ahantu bita Kabungo mu igomboro ya Rwikiniro. Mfite imyaka 77. Nibwo navutse. Ubwo navutse muri 1946 mu kwa 11 minsi 21. Nigiye amashuri yanjye natangiriye Rwikiniro Boys School, mvuye honza njya Cyamate Boys School, ndangije njya Mbarara High School, nkora P7 na P8 babyitaga Junior 1 Junior 2. Hanyuma njya Ntare nigirayo imyaka 4,
senior 1 senior 4 hanyuma senior 5 na 6 mbyegeranya Kasura njya Makerere gukora degree niyo nayirangirije muri 70 ariko hanyuma natsinze neza nsubira ku masters mu myaka 2 nari narangije gukora research ya mbere nkora exams nangwa se oral exam nsinda kugira ngo bansimbure bangeze ku PhD program. PhD nayo narayirangije ariko kubera impamvu za ubutegetsi bwa mini ntabwo narayirangirijeho nkuko nagombaga kubirangiza ariko PhD ndayifite mu history, African history. Sinzi niba yes amashuri ubwo turayumvise akazi rero utangira akazi. Yes, natangiye akazi nagatangiriye Makerere nyine nkora postgraduate program hanyuma ndangije muri 75 joininga leta mu ministry ubwo bayitaga Ministry of Culture and Community Development ariko hanyuma bayihindura Ministry of Culture and Culture and Antiquities. So iyo ni ubwo akazi turakumvise mu magambo magufi rero ubwo ni uri professor mbega ntabwo ndi professor ariko mfite doctorate ufite PhD okay yeah rero turagira ngo tugere ku ntego